the first prime minister, this man who lives in Belgium, who has no kind words for us. Even the first suit he put on was bought by that money. And all these other, and even this man who, the first person to run from here, somebody called Uruba. Hari uburyo bwinshi ntabwo si Kagame ntabwo sinanganye nawe kuko njyewe nagize ikinyabupfura nagiye kumusezeraho rwose nagiye kumusezeraho aranyakira ambwira n'amagambo meza avuga ati nizera ko ugiye mu Bubiligi kandi kuzagaruka ati ubwo Twagira Mungu Foste wamamaye cyane ku izina rya Rukokoma kubera kwatsa umuriro ku butegetsi bw'igihugu bwa Habyarimana Juvenal akaza no kugira uruhare mu ihirima ry'ubutegetsi bwe bikanamuhesha umwanya wa minisitiri w'intebe mu masezerano ya Arusha kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri kugeza Jenoside yakorewe Abatutsi irangiye hari abamufata nk'intwari biciye mu bikorwa yakoraga byo kurwanya ubutegetsi bwariho icyo gihe akoresheje ishyaka yari abereye umuyobozi rya MDR Faustin Twagiramungu wapfiriye mu Bubiligi kwa gatandatu ku myaka 78 azwi nk'umunyapolitiki yize kaminuza anakora muri Canada Twagiramungu mbere gato ya Jenoside yakorera Abatutsi yafatwaga kimwe na gato Uwiringiyimana bari bahuriye muri MDR nubwo Agata we yari muri guverinoma ya Habyarimana nka minisitiri w'intebe uyu Agata kuri ubu akaba ari intwari y'u Rwanda ibyo bikorwa byahesheje Twagiramungu umwanya wa minisitiri w'intebe wa mbere muri guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda umva impamvu Tito Rutaremara avuga yatumye Twagiramungu aba minisitiri w'intebe ndagira ngo noneho abantu babyumve bijye muri history mu gihe cya negotiations MDR yatangiye kwicamo ibice bibiri ndetse nini ya MDR iba muri pawu cyo bitaga pawu intoyi iba mu majyuki cyo bitaga majyuki batwagira mu ngo noneho kuko muri negotiation za Arusha prime minister yagomba kuva muri MDR kutatagize dusanga rero atabwo nava muri power azavuye kwa muri MRND noneho dukora ku buryo tuganira n'andi ma parti cyane cyane PSD noneho n'andi yatumba tukuma ko mobilizing kugira ngo twandike muri constitution uzaba prime minister ariko twizeye ko ari wa wundi wo mu majyuki jyuki utari wo muri power nuko twagira mu ngo yaje ubwo amashyaka menshi yongeraga kubaho mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe nyuma y'imyaka hafi 20 MRND ariryo shyaka rukumbi mu gihugu Twagiramungu yari mu ishyaka rya MDR yaje no kuyobora ritavugaga rumwe n'ubutegetsi bw'uwari Perezida Juvenal Habyarimana icyo gihe yafatwaga nk'uharanira ko abanyarwanda bose baba mu gihugu mu bwisanzure ibi byatumye ashyigikira abanyarwanda bari barameneshejwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda n'abandi bahunze ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana witwaga Kinani nabo bagataha kuko bari bafite uburenganzira ku gihugu nk'abandi banyarwanda icyo gihe byamuteranyije na benshi mu bari ku butegetsi n'abari babushyigikiye kugeza ubwo abarwanyi ba FPR bafataga prefegitura ya Byumba maze abari bashyigikiye ubutegetsi bwa Habyarimana bakamushinja kuyitanga igihe ishyaka CDR ryakoraga imyigaragambyo yo kwamagana guverinoma ya Dr. Nsengiyaremye umwe mu barwanashyaka b'iryo shyaka yabwiye abari aho ko Faustin Twagiramungu yavuze ko ngo niyo inkotanyi zafata Byumba ntacyo byaba bitwaye umurwanashyaka Twagiramungu yasanze abeshyirwa asaba Radio Rwanda kumuha uburenganzira bwo kubeshyuza ayo magambo Radio Rwanda rero yabikuzwe icyo gihe Twagiramungu mu kwishongora kwinshi asubiza bamubwiraga ko ari we watanze prefegitura yagize ati ari we mama we ayinya kuna tanze mwese izindi cumi zatanzwe nani banajujukiwemo batufatanya igihugu kuvuga rero bamwe bariruka bashaka gusetsa abantu gusa ngo batwagira mu ngo nibo bagitanze ubu baka
vuga basesereza ngo batanze byumva ariko ni gitangaza ndabona nzi ko mfite imbaraga y'abantu bampa byumva yo ngo barayitanze niko ye mama we nsanu gukora mu byanyi nti nimufate byumva tigaranye cyenda kumva se natanze byumva ko mpora mbivuga mu prefecture yari 10 tudashyize mu Kigali rashaka kugira 11 hari bora kwibazaho ubwo butwari bwa twagira mu ngo bwavaga igisubizo kiroroshye nuko ishyaka rye rya MDL ryacitsemo ibice rimwe rijya kwijandika mu macakubiri MDL Power igice cyari gisigaye kishyira hamwe n'amashyaka nka PL PSD FPR muri forum yitwaga FDC kugeza mu myaka mike ishize ubwo yatangiraga kuvuga nabi ubutegetsi bw'u Rwanda twagira mu ngo yafatwaga nk'umunyepolitiki udashyigikira ubwicanyi n'intambara zimenesha abaturage ubwo yaganiraga na BBC mu mwaka w'2019 avuga kuri politike mbere ya genocide yakorewe abatutsi yagize ati muri politike nagiyemo abona urwanyaga mu gihugu ni ukuvuga ko twashakaga demokarasi kubarwanya mu buryo bwa politiki sinigeze mfata intwaro kugezana n'ubu nta ntwaro ari nafata mu ntoki ariko numvaga ko ibintu bya MRND bigomba guhinduka tugashaka demokarasi hari ikibazo cy'inkotanyi nkazifata nk'impunzi mvuga nti zigomba gutaha iwabo i Rwanda ntabwo rero irya politiki yo kuvuga ngo ikirahuri cyaruzuye nge na yemeraga gusa ibi byaje guhinduka kuko umwanya wa ministeri w'intebe yawugezeho ku itariki ya 19 nyakanga umwaka w'1994 awusezeraho muri Kamena umwaka w'1995 bivuze ko ari umwaka umwe gusa yabaye muri izi nshingano muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda nyuma yaha yahise ajya kwibera mu gihugu cy'Ububiligi avuga ko icyo gihe yavuye mu Rwanda adahunze kuko yasezeye wari perezida w'u Rwanda icyo gihe perezida w'u Rwanda ari Pasiteri Bizimungu yongeraho ko ubwo yajyaga gusezera Pasiteri Bizimungu yamusuzuguye cyane akamuteza abarinzi be bakamusaka ibintu byamubabaje cyane gusa ngo yagiye gusezera Paul Kagame icyo gihe wari ministri w'ingabo na vice perezida amwakira neza anamwemerera abantu bo kumuherekezaho yaragiye uruba hari uburyo bwinshi ntabwo si Kagame ntabwo sinanganye nawe kuko njyewe nagize ikinyabupfura nagiye kumusezeraho rwose nagiye kumusezeraho aranyakira ambwira n'amagambo meza avuga ati nizera ko ugiye mu Bubiligi kandi kuzagaruka ati ubwo hari indi mirimo gusa nubwo twagira mu ngo yabaye muri iyi guverinoma ntavugwaho rumwe ku buryo yayiyoboraga aha perezida Kagame aravuga uko we nabo bumvikanaga barimo Sendashonga Bizimungu n'abandi babanzaga kugambana ibiri bwemerezwe mu nama y'abaminisitiri biri mu nyungu zabo aha ubwo barabyibuka baraza kunyongereraho ibyo ntaza kwibuka cyangwa ibyo ndibuvuga ku buryo butari hanyuma tugeze mu cabinet naho abantu bagiye hari conspiracy ina abantu babanje kubishyira ku murongo ibyo kubiri bugende ubwo preza yaraga twicaye Bizimungu icyo gihe hagati iruhande mwicaye iburyo hakurikiyeho twagira mu ngo hirya hariho Kanyare usibye ibi perezida Kagame avuga na Mukama Abbas umuvunyi wungirije aravuga uburyo twagira mu ngo yabangamiye inshuro nyinshi ishyaka ryabo rya PD yari mu PL twibukiranye ku makomantere none uwo mwanya wa secrétaire député turwanira na PDS na inzira shako alipe ari wa secrétaire député twagira mu ngo nawe yifuza ko alipe ari we wa PDS ari wa secrétaire député noneho amato yabereye kuri stade hariya kuri stade so barahiriye zo byibuka barabibuka hari mu député waje yasinze yafashe gatatu tubaguye n'uwitwa nde ageze iburayi icyo gihe yaracecetse agaruka mu mwaka w'2023 aje kwiyamamariza kuyobora u Rwanda mu matora ya mbere yaragiye kubaho nyuma ya genocide yakorewe abatutsi
Aya matora yari yatsinzwe kuko yagize amajwi 3.6% gusa. Nyuma yaha nibwo ubuzima bwe bwagize indi sura ari nayo yasazanye itandukanye n'iy'abantu bamubonagamo mbere. Benshi bafata Twagiramungu nk'umunyapolitiki utarageze ku ntego ze zo kuyobora igihugu yari yariyemeje, bituma ingufu yakoresheje agishaka zo kudakoresha intambara n'imbaraga bicinyiza byica mu gufata ubutegetsi yongera kubyisangamo ubwo buryo bw'intambara na violence. Ashishikariza abaturage kuyoboka ubwo buryo bw'intambara na violence yari yaranze gukoresha kera. Mbere yavugaga ko kwihuza na FDL rishinjwa kuba yaragize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi, ariko nyuma yisanga ari kwishakira abarwanyi. Aniyemeza kuba mu buyobozi bw'umutwe wa FLN bwagabye ibitero mu Rwanda byahitanye benshi. Twagiramungu akimara gupfa hari abagaragaje ko yashyingurwa mu Rwanda. Hamuganwa Gonza, inzobere mu itangazamakuru akaba n'umusesenguzi wa politiki. Harimo kandi na Tito Rutaremara wabanye na Twagiramungu Faustin mu mashuri yisumbuye, aho yavuze ko atakwifuriza Twagiramungu gupfa nubwo atabakundaga, ariko ko ari umunyarwanda kimwe n'abandi yashyingurwa iwabo i Rusizi. Undi wavuze ku rupfu rwa Twagiramungu ni Yamuremye Auguste wahoze ari umuyobozi wa Sena. Uyu yavuze ko yari umwe mu bantu Twagiramungu ataciraga akari urutega, ariko ko amusabira iruhuko ridashira, anihanganisha umuryango we.